bashatse kuntera ibisazi baranyangiza mu mutwe kubera kunyangisha abana banjye no kubankuraho burundu. Mwababyeyi mwe muzi ko bibabaza. Nabirwaye guhera 2013 nabikize 2018. Niho natangiye kwakira ko ngomba kumera nkaho ntabyaye. Ntago najya gushuka umwana ngo anga papa wawe ntibibaho, nta wundi papa we naba mfite ndi bumushyire. Mu by'ukuri ubu mfite imbaraga zo kuvuga ngo nkomeze abana 6 bamvune jyenyine nzi ko papa waba harafite n'ubushobozi bwo kubamfasha. Abana banjye simbashyikira, barangijwe cyane. Niyo mugezeho abameze nka uzajya hariya mu biryogo cyangwa n'ahandi urebe ziriya numa zitoragura z'intungano batunze, iratoragura mu bantu ariko iyo ugiye kwegera iraguruka. Niko abana banjye bameze. Ni umuntu nari maze kumva ko maze kumuhaga kubera ibikorwa biyankoreraga, nta kindi nari nshigaje uretse kumva ngo banyishe we n'umuryango we uko bankundinaniragaho. Nari mfite n'amakuru y'uko bamubwira atari ku bundi mbwa ko wabyaye abahungu ukabyara abakobwa mwirirwa musigana bigezaho kubera iki. Igihe cyawe cyo kwicwa cyari hafi muri systeme y'uburozi, ariko ndabimenya jewe ndifata. Ariko umunsi wano uzareba ukuntu Samuel mwamugize ntugira nagahinda. Yutiyuka ngo abana banjye ese abana bawe wavanye wanyu, abana kuki utavuga utabana bacu, abana banjye na Charles na Dia, kuki utavuga abana bacu? Abo bana ni binyendaro. Uzarebe Samuel ko mwamuhinduye. Uyu munsi wa none n'uyu munsi namugira inama nkamuhamagara atafite abo bazimu mwamujujemo. Ariko uwanyiciye abana wirirwa wicaye nawe icyakoze usakomeze wumuhagaze paka urangire, kuko nawe inkondo ziriho. Yes, kubarimo gukurikirana Big Town TV, mwonje mwiriweho. Amakuru yanyu ndakeka ko mumeze neza cyane, kandi mugabo murimo gukurikirana Big Town TV 5 turi kumwe. My name is Bakti, iyi ni Big Town TV. Jo bundi twabonye amahirwe yo guhura n'umugore wa Muze Diaro byinshi yaratubwiye ku bijyanye n'umuryango we. Ikibazo ni cya kindi, umugore n'abana bo barumvikana, ariko abana ntago bari kumvikana na papa wabo, umugore nawe ntago ari kumvikana na papa wabo. Benshi badusabye dukora ibishoboka byose ngo kubera iki muganiriza Diaro gusa, kubera iki mudashaka Madame Diaro. Baratuganiriza badutera n'ubushobozi bwo kuvuga ngo mugende mutubabarire mu gushakishe Madame Diaro nawe mumuvugishe, kuko mudakoze gutyo mwaba murimo gukora amakosa. Bigoranye cyane, twarabigerageje, nyuma tubigeraho tugera ku mugore wa Diaro, nawe adusobanurira byinshi cyane kuri iki kibazo. Byatangiye adashaka no kuvuga ngo ntago nshaka guterana amagambo n'umugabo mumbabarire, ariko nyuma yaje kwemera, aravuga ngo okay, reka tuganire. Bimwe na bimwe mu byo mugore wa Diaro yaravuze ngira ngo mwarabyumvishe, reka tubacishe mu gato ya mbere yuko tutangiye kuvugana na Diaro anadusobanurira uko bimeze. Umugabo amaze kubona umuryango umaze kwaguka, kandi umugore uko agenda abyara agenda asaza, ubwo yari amaze kuba umuntu w'umustar asiganwa ku magare agenda ahantu henshi, ubwo yenda yabonaga ntakijyanye n'igihe agezemo. Amagambo yarabanje araba no kurwana biza kuvamo, akajya yirirwa nkubita kanyirukankana mu baturage, nkarara mu gasozi nkamuhunga. Mu by'ukuri mfite data bo kutankunda namba. Ibyo no kwirengera, yirengagiza amafuti yabaga afite. Yafata umwanzuro nk'uwo kugurisha inzu. Urabona umubyeyi iyo yumva abana bubaka basenya bimuka, umubyeyi rero yakubwiye atese ko muri kugurisha mufite abana, ahita yumva ubwo ko atamushyigikiraga mu cyemezo cyo kubaka agurisha, agahita avuga ko bamwanga, kandi ari inama ababyeyi bamugiraga ntayumve. Ni kamera agira, iyo umuntu amubwije ukuri ahita abona ari umwanzi we, ashaka ngo ari ibibi ari ibyiza, ibyo akoze umushyigikire. Mu by'ukuri rero niwe wandugiye abana, kubona abana banjye banyanga burundu bakanzinukwa, mu bwonko baruzwe na nyina.
ntago najya gushuka umwana ngo anga papa wawe ntibibaho, nta wundi papa we naba mfite ndi bumushyire. Mu by'ukuri ubu mfite imbaraga zo kuvuga ngo nkomeze abana 6 bamvune jyenyine nzi ko papa wabo hari afite n'ubushobozi bwo kubamfasha. Ahubwo muzamutubarize wakora iki nk'umubyeyi kugira ngo abana bamukunde. Turamwanga ngo nongeye nge gushaka undi mugabo se. Ni nako navumye uriya mukuru wabo Amina ko azaruha nka nyina, akaruha nka nyina, kandi ko atazabona ibirori. Kandi koko Amina wanyimye ibirori by'abana banjye uyu munsi tugeze kuri Sheba, unyima ibirori, ntuzarebe ibirori by'umwana uzabyara, ntuzigere ubona ubukwe, ntuzigere uhabwa icyubahiro n'abakwe bawe nk'uko wakinyimishije, ntuzigere wambara ingofero cyangwa umugabo wafata inkoni. Ntabwo baza gusaba umugeni uri mu rugo ngo bareke kutamugusaba. Icyo cyubahiro rero nta wakimwimye. Numva nko mu gupfa kwanjye abana banjye nibyo bankoze, n'umuryango nashatsemo wankoze, bakaza kureba intumbi yanjye mu isanduku hariya, nababara cyane. Leta yanjye mumbabarire mu nkorere icyo mbasabye. Twebwe dutekereza ko ashobora kuba afite ikibazo cyo mu mutwe. Yes, nyuma yo kumva ibyo byose n'ibindi byinshi biri muri kiganiro, nimba utaragikurikirana gera kuri Big Town TV ukurikirane. Na mbere yaho hari ibyo Mzee Diaro twakoranye nawe. Diaro amaze kumva tumaze gukora ibishoboka byose tugera ku mugore we na asobanura, kuko byasabwe n'abantu benshi cyane ngo tubabarire ibishoboka, kora ibishoboka byose, byanze bikunze dukeneye kumva no ku ruhande rwa kabiri. Tumaze kubona Madamu Diaro nawe nibyo ngibyo yasobanuye kuri ibibazo bafitanye, ariko agasoza avuga ngo muzarebe neza Mzee Diaro ngo ashobora kuba afite ibibazo byo mu mutwe kuko ntago yakora ibintu nk'ibi ngibi. Byinshi byagiye bisobanurwa n'umugore we Diaro, ariko amaze kubyumva yise avuga ngo ya mfite icyo nabisobanuraho, kandi nari naritse gukora ibiganiro bihagaritse, ariko maze kumva umugore ibyo yavuze hari ibyo mfite byo gusobanura. Please mumbabarire cyane, ndashaka kugira icyo mvuga. Nguyu hano Mzee Diaro, reka tubanze tumusuze tunamuha karibu kuri Big Town TV. Mzee Diaro, muraho? Muraho neza. Amakuru ni meza. Ejo bundi gato hari ukuntu wari wishimye, noneho wagarutse mu kubabara no mu maso biragaragara. Ndababa kubabara siko bimaranye igihe. Ntabwo nkwiriye kuguma kubabara, nzangumya rimwe na rimwe ndenzeho. Ariko byose nubwo naraye mbabajwe n'amagambo numvise uriya mugore yavuze, ariko ntabwo mbabaye cyane nk'uko nambabajwe n'amagambo uriya mukobwa Amina yavuze. Kuko uriya we nawe ubwe abazi gukurikira basesangura mu bwonko babonye ko nta mugore urimo, kuko mu magambo yose yavuze burya ikintu kiranga umugore mwiza no guca bugufi. Mu magambo yose yavuze nta jambo ryitwa mbabarira nkuko ritamubagamo na kera kuva twabana. Nta jambo yigeze avuga ati rwose giye umugabo wanjye ndamukunda ntambabarire, rwose yumva mbabariye ku makosa namukoreye, kandi ikindi mwumvise ko nta kosa na rimwe yemera yigeza nkorera, haba ku giti cye haba ku bana be. Mu by'ukuri yakunze gutsindagira yuko nshobora kuba ndi umusazi, nshobora kuba narasaze, mfite ibisazi mu mutwe ntari muzima. Ni ibintu sinzi izina nabyita. Mu by'ukuri mwitegereje mukamureba, nanjye Diaro mukandeba, ese mwabona umusazi arinde? Bashatse kuntera ibisazi baranyangiza mu mutwe kubera kunyangisha abana banjye no kubankuraho burundu. Mwababyeyi mwe muzi ko bibabaza. Nabirwaye guhera 2013, nabikize 2018. Niho natangiye kwakira ko ngomba kumera nkaho ntabyaye. Abo bana vuga narabakurikiranye,
hari n'abo nagerageje nabona udufaranga nkabaha nka Shema nigeze kujya muha, uriya weje ubundi Debora yiga ibyumba namuhaga utwo nabonaga, ariko byose nta na kimwe bemera, banyita umusazi. Ariko mu by'ukuri uko mwabibonye nta rukundo namba bariya abantu bamfitiye mwabantu. Kumva avuga ngo nkeneye ngo abana ngo bakenera ngo urukundo ngo bakarubura kuri jye, ese imba mpuye n'umwana nk'ejo bundi Samuel yanyise imbwa, imba mpuye n'umwana nagerageje kujya mbasura bakimara kugenda, uriya witwa Mina akanyihisha, uwitwa Shema niwe twageragezaga kuvugana yenda yaje muri vakanse, namuhamagara akansanga munsi y'urugo tukavugana nkamuha nka 5 nkigendera, kuko n'umwana nakundaga cyane. Ariko Amina ameze nk'agasimba yihisa ari mu idirishya, ari mu rugo acenye abasesera ameze atya. Abana nk'abo wabageraho ute? Bitewe n'ibyo baba barabwiwe n'ibyo batsindagiwemo, wabageraho ute? Ngo muvuye Huye mugana Kamonyi, mutarashikwana mumeze neza, nyuma mwaje gushikwana hariya Kamonyi, madamu ahita avuga ngo reka nje nkora iki nisubirire Huye. Yahise agenda wenyine agusigira abana abandi, nimba yatwaye 2 agusigira abana 4. Amaze kugusigira abana 4, asubiye Huye hari Kamonyi warusigaranye abana 4. Abo bana 4 ngo kubera ko ntago mwigeze mubana neza n'abo bana, umwe se afata inzira ajya kureba mama we, ngo bigaragara ko imibanire yawe n'abo bana ntago yigeze iba myiza ku Kamonyi. Nuko nguko umugore wawe yabisobanuye. Nyine tukimara, kuko ni hahandi nababwiye yuko namaze imyaka igera muri 3 n'igice mbana n'abana i Kigali, nyina yarabantanye. Samuel na Mina babi Butare. Iyo myaka ishize twaje kwiyunga n'abana bamvuna i Kigali, wa mugani turiyunga, abana mbagarura i Butare. Mbagejeje i Butare, mu by'ukuri yakomeje kungirira nabi we n'umuryango we. Sinagiraga ijambo mu rugo mw'abantu mwe. Burya kwitwa umugabo si ugukina, kandi iyo uri umugabo uri umugabo ugomba kubaka ubugabo bwawe. Iwabo ni abantu bamukoreshaga, nta jambo nagiraga, nta gahunda nagiraga mu rugo iwanjye, nta bikorwa by'iterambere nagiraga. Iyo batabishakaga, ari se ari musaza we ari nyina barabwiraga bati stop, ibyo ntubyemere. Kandi uzi ko ubwonko bwacu nk'abantu b'abagabo bukunda gushaka iterambere ryihuse, bukunda gukenera gutera intambwe ya buri munsi. Ubwonko bwacu abagabo bukenera imikozi iki neje ukora iki. Iyo najyaga gukora iki yahitaga yiruka akabwira iwabo ati arashaka gukora iki n'iki, ese bigende gute? Tubyemere? Mbyemere? Bati hoya ntubyemere, ibyo ntubyemere. Yagaruka akaza akambwira ati biriya ntabwo nshobora kubyemera. Imba ari inzu nk'uko yavugaga inzu, ngo wagenda wubakaga amazu ukagurisha, ukubaka ukagurisha, kubaka ukagurisha. Reka bagiti mpere ku byabo bana tutarabirengaho. Yes. Ubwo tugeze noneho tumaze kwimuka, kubera ko abantu bambwiraga kandi nanjye mbyibonera bati shaka ukuntu umugore umukura hafi y'imiryango ye, reba iragukoresha nabi, nta kintu n'ubundi wageraho pe. Tumaze kwiyunga, narabafashe bazana ku Kamonyi. Ku Kamonyi turahaba, nkajya njya i Kigali nkakorera udufaranga, ndi umurobyi kuri moto. Aribuka ko hari n'imoto y'umupolisi nigeze gufata ishaje cyane, moto igapfa igatobagurika mu nzira. Uwo mugabo akansanga mu rugo akantonganya, akamerera nabi, kugeza ubwo yamuteraga n'agahinda karira, agahita ambwira ngo ibyiza no ko ari kwigwa muri Butare yabonaga ibijumba byo kurya. No ngo Kamonyi twahure n'ikibazo. Noneho nibwo yatangiraga kwisaza adashaka kuba ku Kamonyi. Ubwo induru ziratangira mu rugo, atangira kujya nsuzugura. Najya ku kazi
akanga kuba nagenda antekeye nk'agakoma ngo ngende nyweye nk'umuntu w'umugabo, akanga kuba yabyuka ngo anshyuhirize nk'utwo kurya n'urugero ngende nsamuye kugira ngo imba nta kazi mfite ntirirwa mfite inzara mu mujyi wa Kigali. Ibyo byose nkabyihora nkabirenzaho, nataha naza umugore ntame karibu, nataha umugore ntabe yashyashyana yenda hari kakawunga, hari umuceri, hari ibijumba se cyangwa ibirayi, ntabe yavuga ati nitegura umugabo yenda isaha iyi niyaraza naza ajye ku meza nk'umutware. Naraza nkasanga aho namusize yicaye imbere y'umuryango niho yicaye, simusebye. Naza nakwicara nko muri saro, muri ako gasaro kacu twakodeshaga inzu y'ibihumbi 5, wumva aho twari tugeze. Ubwo nkategereza ko yahaguruka ngo nshakire n'akajumba ko kurya, reka da. Noneho nk'uwo mwana witwa Shema niwe wagiraga isoni akagenda agashyira nk'udushyimbo tudashyuhije ku gasahani akanzanira nkaturya nta kundi. Ubwo ibyo ari byo byose ko hata imyuka mibi yari yatangiye gutera kugira ngo imhanganishe nawe kubera ko atanyitaho nk'umuntu w'umugabo. Twabanye nabi, ubwo tutangira kutongana no gushyamirana. Icyo gihe abagore n'abagabo baracanaga bitangira kujya mu midugudu. Mu midugudu bakurikiranye ibyacu basanga n'ibintu bya kera twavanye Butare birimuka bijya ku kagari. Ku kagari tubabwiye ibyacu basanga ni ibintu bya kera byavuye Butare byanze kudushiramo. Babwira ukuntu nagiraga amafaranga akayajyana iwabo akayaha musaza we, ntangiye akantu k'ubucuruzi nko mu isoko rya Butare nari mfite agasaro do kwafire, mfite akameza k'imyenda, mfite n'akameza k'ubuconsho. Ibyo byose niwe wabihombeje nkaba umukene. Noneho bakurikiranye biragenda bigera ku murenge. Bigeze ku murenge basanga nta kundi, bamaze kubaza bariya abana yitwaza, baradusohoye abana babadutumye. Abana baravuga ati papa yaragowe, kuko tumaze kugaruka mu cyumba twaburaniragamo, Gitifu yaramubwiye ati ariko se aba bana bose barakwanga, aba bana bose barakwanga, bavuze ko se yagowe. Barambaza tese umugabo wawe inzoga agasinda akaza mukarwana? Ati nta nzoga. Umugabo wawe se hari abandi bagore agira ku buryo akuzanaho abana b'inshoreke baje kwaka indezo? Ati ntabo. Nese ko nabonye mufite abana beza, umugabo wawe nta ataraha. Arambwira ati nk'uwo mugabo se yakunanije. Baramwirukanye baramubwira ati genda ufite so na nyoko, nibirangira muziyunga cyangwa mutane mu nkiko, ariko ntushobotse. Icyo gihe ndibuka ko na Gitifu muri iyo minsi yakoresheje inama yihaniza abagore, avuga ati mwabagore mwe mwisha abagabo banyu baragenda bivugisha mu muhanda, imodoka zishaka kubagonga bitewe no kubabonera no kubasaza mwabatesheje umutwe. Akimara kuva aho rero agiye, nibwo yahamagaye uwitwa Mina uriya, ahamagara n'uwitwa Shema, arababwira ati bigende gute, papa wanyu yarakaye kubera ibikorwa bibi mukorera, kunyura ni ibintu bitoroshye, muzi ko akunda abana be cyane, mwebwe nimunkurikire muze azakumbura abana be aze kubansaba, nabansaba namwe musabe ko mwatahana na mama wabo. Urumva gahunda bampangiye. Ubwo abana akimara kugenda abana bamaze muhira, abo b'imfura Amina na Shema bahamaze nk'iminsi 10. Nibwo nabwiye Debora, niwe twararanaga, yari umwana mfite nk'imyaka 7, ndamubwira ni wowe genda ubwire bakuru bawe bateka igikoma vuba, nanjye ngende nkweyeho, noneho ndashaka kujya mu kazi saa moya ndaba nagiye. Nibwo yagiye arambwira ati ntabahari. Bagiti narabibi ikintu cyankubise mu mutima, ndabyuka ndagenda ndeba aho baryamaga, sanga abana ntabahari, sanga ibikoresho byose ntabihari, sanga abana bagiye. Nafashe agapikipiki ndirukankanya mu nkoto kugira ngo ndebe ko bari ku cyapa, sanga abana bagiye ijoro, imbe barategeye ku Kamonyi, imbe barategeye za Rugobagoba. Naragarutse nicana n'abana turaganira, bari abarwema barambwira bati nyine bagiye muri iyi minsi, hari bamaze iminsi babivuga ariko bakabiduhisha
kuko uriya mwana Debora nta banga agira. Iyo ajya kumenya ari guhita ambwira, ari guhita aza akambwira ati Bamina bagiye kugenda, ariko barabimuhishe. Nuko bamaze kugenda baramukurikira baragenda. Ubwo bamaze kugerayo bahamagaraga abana ku manywa na nimugoroba. Ubwo nibwo Samuel yajyaga muri Botswana, ko avuga ngo nanga abana mw'abantu mwe mukurikira Big Town. Big Town yakunze gushyira amafoto yanjye, yenda azagerageza no gushaka ndi murebe urwego nari ngejejeho Samuel. Ubwo nanga abana banjye, ubwo ntifuza iterambere ry'abana banjye, ubwo ntifuza ko abana banjye bagombaga kuzamuka. 2014 niho Samuel yagiye Botswana ari umwana w'imyaka nka 15. Aje yahise akomeza igare muba hafi, nkamugurira amagare agezweho, nkamutoza. Ubu yaragendaga nkamutuma ntigenda, ugere muri Rwabuye hari resitora y'umuhungu w'inshuti yanjye, nuhagera arambwira urya numara kurya uhindukira ugaruke, mushakira n'indi resitora mu Nkoto kugira ngo ataza, kuko mu rugo harimo akantu ka krize gake, ataza agahura agasanga barumuna be bamucuza ibyo kurya ku igare rirasonzesha cyane. Akaza mu Nkoto hari resitora, yazaga bakamuha akavange ka 600. Yaza yava yagera mu Nkoto agahagarara akarya, rimwe na rimwe nkafata ipikipiki nkajya kumusanganira ku Kamonyi cyangwa za Rugobagoba. Umwana naramubwiraga ni zindi kugenda, yagendaga saa 11:20, nkamubwira ni saa 8 ugerageza ukuntu hagati ya saa 8 na saa 9 uba wagarutse. Akaba yagarutse, umwana mucaginga mw'imbaraga z'abantu bakuru kandi akiri umwana, atangira kuba uwa mbere cyangwa wa kabiri mu ngimbi. Hashize nk'umwaka n'igice atangira kwikarasa mu basore bagomba kujya basohokera u Rwanda. So tugeze aho ngaho abana batangiye kubarangaza cyane, bahamagarwa na Mina cyane. Abahamagara babwira ngo muzagwaho muzapfira, nyina yahamagara ngo muzapfana na nyoka inzara izabica. Niyo mpamvu mvuga ko ari amarozi. Bagiti icyo gihe natererejwe ibintu byo kunyima akazi, ako nkoze kakanga katabyara inyungu, ibyo nkoze byose nibikunde, ubu akantu k'ubukene karaza. Navuga ko n'abana kugira ngo bamveho n'ahanini hari ubukene bwari mu rugo, kuko Samuel yaramaze kubona amafaranga ku igare, ari gihe wari mutoje. Bagiti uzakurikiranya amafoto kuri internet arahari, ubere ku rwego Samuel yaragezemo, ari gihe urumugejejemo. Uriya mugore areke ibintu byo kunsebya ngo nanga abana banjye. Ese ubwo nashatse umugore ntashaka abana? Nashatse umugore nkeneye iki? Nashatse umugore nkeneye abana. Mwabonye ko mfite abana beza cyane, bafite igikundiro, ariko ubu nikoreye amaboko nk'ingumba. Abana banjye simbashyikira, barangijwe cyane. Niyo mugezeho abameze nka uzajya hariya mu Biryogo cyangwa n'ahandi urebe ziriya numa zitoragura z'intungano batunze, iratoragura mu bantu, ariko iyo ugiye kwegera iraguruka, igatoragura ikaza mu bantu igatoragura, ariko wagira isimba ikaguruka ikagukwepa. Niko abana banjye bameze. Ese inyungu naba mfite mu kwanga abana banjye, inyungu naba mfite yo kugira ngo nakorana n'abana banjye, n'igihombo banteye mu kubabyara no kubarera. No ese ko abana banjye akimara kubahamagara bakagenda, babiri Samuel na Rwema bavuye mu ishuri. Hari umwana wanjye yigeze ava mu ishuri tubana ku Kamonyi, hari umwana wanjye wigeze usibira, ariko bakimara kuhava ari ubahakuye yabwiye Samuel ati stop, nyonga igare gusa, ishuri rireke. Kandi Samuel yavuye iwanjye ari mu ishuri yiga, n'itariki yahaviriye n'ukwezi ni umwaka, nagenda nkaka ibipapuro birahari. Rwema yavuye iwanjye ageze mu wa 2 segonderi yiga, ahageze kubera ibintu batakoze neza bimunanira kuba yamwishyurira, umwana mukura mu ishuri. Debora yigaga mu byo mu wa mbere mu wa 2, ahageze amusubiza mu wa mbere. Ibyo ngibyo abana bamvaho, abana baragenda. Ngerageza gukurikirana, narabivuze
Shema musanga iwa kwa sekuru aho yamuragije biranga, Shema nkamusanga mu rugo bikanga. Hakurikiraho Debora aragenda. Oya hakurikiyeho Samuel avuye Botswana, yize nk'ukwezi ahita agenda, kuko babonaga ko namukoreye umuti amafaranga ayibonetse kabaye. Samuel amaze kugenda hashize nk'amezi 2 barasezererwa. Debora afata birote abaragiye, bamwohereza amafaranga aratega aragenda. Byose nabimenyaga ndi Kigali, ngahungabana isereri kanyica ko umwana yancitse, no gukora bikananira nkashaka ahantu nicara nkamera nk'icyugu cyota izuba kwibuye, nkibaza aho ndi bihakanyobera. Debora amaze kugenda 2016 niho David na Rwema nabo bagiye. Bagenda bantanye inka, bagenda bantanye inkoko, bantanye uduhene tugera kuri tungahe n'utugurube nka 4. Ibaze bagiti kuntana amatungo ngana ryo, naye ndiho nkora kugira ngo ndebe ko twakwiteza imbere, nkahita ngaruka mu bintu byo kwahirira inka, ibintu byo gutaha kare ngo ndebe no kujya ku kazi birana mpinduka nk'umusazi. Nibwo ubwo yari yaragiye iyo pikipiki avuga nari narayatse kuri banki yitwa Kojadi. Iyo pikipiki uvuga ku bantu batasobanukiwe, madamu yaravuze ngo waguze ipikipiki maze kuri tin number ushyiraho tin number ye iri ku mazina ye, noneho imisoro igenda iba myinshi cyane kuri iyo pikipiki, kugeza umunsi waje kuyigurisha iyo pikipiki imisoro cyangwa amadeni yose yaguma kuri madamu wawe. Uko byagenze yenda tuvuye ku bana ukuntu bancitse bakagenda ari ubahamagaye, agahita bakura no mu ishuri bamwe kubera kugira mikoro make, kandi bakaba bari bafite ikikango cyuko batangaruka iruhande barantaye. Ubwo nyine yagiye maze kugura ipikipiki ari nshyashya. Iyo banki yitwa Kojade yakoreraga imbere ya Stade Amahoro, mu marembo ya Stade Amahoro. Yitaga cyane ku bamotari. Nta hantu nari mfite amafaranga, nta kazi nari mfite, nta kintu nagurishije. Iyo pikipiki ndagenda Kojade turavugana, Kojade impa amafaranga, ndagenda ngura ipikipiki. Kugira ngo abone ko mufitiye icyizere ko mukunda ari mugore wanjye nta wundi, ipikipiki nagiye nyimwandikishaho kugira ngo yigirire icyizere cyuko imwe mu mitungo dufite ayifite mu burenganzira. Ikibazo ngo kiri kuri tin number n'amadeni ya wamusi. Iko kibazo kimeze, iyo pikipiki bamaze kugenda, banki Kojade yakomeje kunyishyuza kuko urabizi banki irishyuza. Mbuze icyo nkora, amafaranga narayigurishije, nayigurishije na koperative yakoreraga mu mujyi, yayoborwaga n'umuperezida witwa Gahazi. Nyigurishije mfata udufaranga bampaye, udufaranga ndagenda dusubiza banki. Urumva? Nta handi kuko gukora byari byarananiye, narabaye dekuraje mu bwonko, nta mbaraga mfite, nirwa nsinziraho nicaye kubera ibintu bankoze. Iyo Kojade ndetse nyisigaramo n'ideni ry'300. Iyo koperative amakosa yakoze, abandi bamotari bahabwaga ayo mapikipiki y'amakazi yo babaguriraga, nuko uwo bayihaye atigeze akomeza gusora, akayikoreshereza aho yanga gusora. Yanze gusora, ipikipiki iragenda ijyamo amadeni. Ariko uzumva uko avuga ngo urukiko rwaravuze ngo iyo pikipiki ngo nzayizana tuyigabane, ngo n'amadeni tuyagabane. Icyo azashaka nzagikora, ariko ikimana yankoreye ni kimwe cyiza, yantandukanije nawe. Nicyo cyiza Imana yankoreye. Ibyo uzashaka byose urukiko rwakemuye uzabijyana. Ntabwo meze nk'agati kumiye ku musozi, ntabwo simfite litiro imwe y'amaraso, nzi ko Imana izamibindi, isezerano ndarifite yuko Imana izandinganiza n'abakomeye, nkaba umuntu ukomeye kandi nahita mugakorwa n'isoni mukabona ko mwitaye mu gihombo. Ipikipiki rero nuko byagenze, narayigurishije nishyura amafaranga yayo nari nyirimo, n'ubu hasigayeho 300 ndacyayarimo. Igihe cyose nzabonera amafaranga ubwo tuzagurisha iriya mitungo, nzagenda nishyure amadeni ndimo. Sinayo ngayo yonyine ndimo, hari n'andi madeni ndimo, nayo nzayishyura. Atazi
narabivuze mu rukiko ariko urukiko rwabaye nk'urubyirengagiza yenda umuhesha nzayimubwira imba hari icyo yanyunganiraho azakinyunganiraho ibyo tuzagabana bikwiriye kwishyurwa bizishyurwa bitazishyurwa nzabyirengera cyangwa n'ababyirengera ariko icyambere ni uko urukiko rw'ibanze rwaradukiranuye ariwe wagiye gutanga ikirego mw'abantu ariwe wagiye gutanga ikirego urw'ibanze rwa Gisagara ruradukiranura narabanje no kujyayo ndamwinginga ntiwinjyana mu manza aranga rudukiranuye urwo mw'ibanze rwa Gisagara ntiyanyurwa ajya mu rwisumbuye ngo ubwo arashaka imitungo ya bene wacu arashaka imitungo y'iwacu ku ivuko n'igisambo cyaho nyine ngo hari inzu iri Kamonyi yo ngo warayihishe cyane kandi mu mitungo mufitanye nk'abari bashakanye nayo igomba kugurishwa mu kagabana ariko iyo ngiyo warayihishe cyane bagitereka nkubwire tukigera ku Kamonyi uriya mugore yavuga ko hari amafaranga twazanye tuvanye Butare iyo nzu n'ikibanza bigurwa amafaranga sibyo kuki atavuga ati twagurishije inzu tujya kwimuka tujya ku Kamonyi twagurishije inzu Butare cyangwa tugurisha isambu turimuka turaza duhita tugura ku Kamonyi turubaka ese kuki atavuga ati twari dufite amafaranga kuri banki runaka miliyoni 5,7,8,9,10 n'ubu historique nagenda nkayizana nkabereka ko ayo mafaranga twayarotiriye muri uyu mwaka wa 2012 cyangwa na gatatu turaza tugura ikibanza ku Kamonyi turubaka iyo nzu kubizi ko kubaka bivuna iyo nzu yubatswe n'amafaranga avuye he ni kwa kundi nk'ubu ngira imiryango muri Tanzania yahunze za 59 ngira imiryango i Buganda yahunze za 59 mfite n'abandi bagiye kubayo babishaka bene wacu tubana mfite imitungo myinshi hano mu Rwanda bafite imitungo myinshi hano mu Rwanda bangize responsable wayo hariri mu Mutara hariri Ibyumba hariri Bugesera aho bafite yo n'inka barantuma bakamagara ati genda turebere inka koko ni zingahe bakantuma bati genda turebere ese bimeze gute ishyamba ryarakuze ryageze gute ibyo nibyo avuga ngo ni ibintu ngo twanze kugabana ngo twakoranye n'uyu munsi wa none ndi imbere ya Bagtown azagenda kuri banki ashaka historique ya 2012 sibyo y'amafaranga twari dufite kuri banki na 2013 kuko niho twatandukanye ayizane tuyigaragaza hano kuri Bagtown agende azana amasezerano y'ubugure twagurishije inzu 2010 2012 tujya kwimuka cya 2013 twagurishije inzu ayo mafaranga abanyafite mu mufuka cyangwa abayafite tukaba twaraje twimutse tuje kutura handi no mu kirego cye atanga ikirego yaravuze ngo yataye urugo n'umunyabinyoma bikomeye cyane ngo nkeneye ngo ubutane bwa burundu ngo kubera amakosa ye kuko ngo yataye urugo ngo ajya gucumbika muri Kamonyi uranyumva iryo jambo riranditse ko ndagiye gucumbika muri Kamonyi kandi koko n'ubu ndacumbitse n'ubu ndi umucumbitsi kuko nabwiye abo bene wacu ndabwirana hasigaye turiho tuburana ibintu byanyu mubishakira abandi babicunga umugore yashaka kubinyanganya ni uretse ko amategeko yacu mu Rwanda ashobora kundenganura ariko yashaka kundenganya ngo ibintu byanyu njya ndinda nkaragira nkabacungira ngo ibyo ngibyo urukiko rwarabwiye ati ntibishoboka imitungo yanyiranditse muri system indi iri ku nyandiko z'ikaramu z'amasezerano ibitagaragara muri ibyo byombi si ibyanyu urukiko rwanzura gutyo ni nako n'urwibanze rwari rwabyanzuye bamuhakanira ahantu hose yaregeraga muhakanira ubutaka bw'iwacu bwa gakondo yarabushakaga kandi ahabera igisambo ntazana ubutaka bw'iwabo
agashaka ubw'iwacu ubw'iwabo akabuhisha. urumva ahantu yaberaga umujura. nuko birarangira, urubanza rurarangira, turatandukana, avuga turatandika. ariko n'uyu munsi wa none ari muri nuze, muri sakwe ngo sindi umugabo wawe. ibyo bimenye, sindi umugabo wawe. amategeko yaradutandukanije, ni ibintu washatse biraba, niwe witangiye ikirego. Imba abakunzi ba Big Town bazambwira impapuro zo gutanga ikirego wiyandikiye zirahari, nzazizana. Wenyifuza, winkenera, waravuze ngo ndi umusazi, ndekera ubusazi bwanjye. ariko nabitegereza yenda kuri Big Town ari nuriya mugore wo mubona w'umusazi ninde muvuze muti, bavuze bati harimo umusazi muri bariya abantu uko ari babiri. uwo mubona ukwiye kuba umusazi ninde? kandi ubusazi niho wabwiteye. ngo itangiro by'ibi byose, imirwano n'ibiki byose, kuva watangiye wowe gutwara amagare, wahise uba umusitari cyane, utangira kwamamara. ahangaho nubwo wahise utangiye kubona umugore wawe ko ashaje, ntago umukeneye. ngo iyo niyo ntangiriro y'ibintu byose. utangiye gutwara amagare, wahise ubona ko igitangaza umugore wawe ntabwo agukwiriye, amaze kubyara abana benshi, arashaje. Big Town, Bagi. yewe muri iyi minsi ndi mu ntege nkeya za gikristo. ariko giye guhera 1989 nabaye umurokore w'intangarugero, kandi n'ubu ndiwe. nzabiharaniraho izi ntambara zose zizarangirira. nzagenda ncengere nsesere mu Mana neza, ariko kandi tuzaduhura mwese muzabibona. ndashaka kuba wa murokore witwaza Bibiliya, ndashaka kuba wa murokore ujya mu nsengero buri munsi cyangwa se kabiri mu cyumweru, kugira ngo mbone akanya ko gukora, kuko no kujyaho buri munsi si byiza, kugira ngo mbone nuko nakora. ndashaka kuba wa murokore wa kera. ni ukuvuga ngo guhera muri 1989 niho nakiriye agakiza, ndakizwa. we yari umugaturika, turaturanye. inzira zose yacagamo ashakisha abagabo ndazizi, cyenda umurokore. ariko hashize nk'imyaka 4 mbaye umurokore, yavuye muri ibyo azamu nawe mu kirokore. aje mu kirokore, ndavuga nti ujya gushaka umugeni kure kandi umusiga hafi. naje kumutereta, anyemera ko twabana. ntabwo nari nzi ko ari inyundo cyangwa ifuni niguriye. burya ngo inzira ntibwira umugenzi. gusa hari abagore babaye abo kwa se wabo, abagore uwitwa Rangwida n'uwitwana, bakimara kumenya ko natangiye gufiansa kwa Rugaravu, barampamagaye. burya ngo ijambo rya mukuru riratinda ntirihera. barambwiye bati, Karo, ugiye kwikoraho, ugiye kurongora mwene Rugaravu? ni batereka tukubwire. ati witeje ibyago, witeje amakuba, uzicuza, uzahangayika kandi uzatubwira. barabikubwiye? barabimbwira, nawe narabimubwiye. nubwo wamuhamagara uretse ko atabyemera, ariko narabimubwiye. bambwira amagambo menshi, ariko ndavuga ngo iyo abantu umuntu agiye gukora ubukwe yabonye fiancé, abica ubukwe ntibabura. narananyarutse ndagenda mbibwira mama. mbwira mama, nabwira se mama ko nakunda ndiho nkundana n'uriya mukobwa wo kwa Rugaravu. Barangwidanana, bakaba banyihereranye, bakambwira ngo nzahura n'ibibazo, nzahura n'imyaku, bakambwira amagambo menshi yo kumunyangisha. ese mama mbigirene? mama yarambwiye ati, rero Karori, imba umukunda uzamurongore.
kuko bariya uzi ko n'ubundi batumvikana neza no kwa Rugaravu kwaba ari ukwica ubukwe. Uranyumvira bage? Okay. Rya mama ndaryemera naryo, mama baranshoye. Yambwira ati have komera, nari guhita nca mu zindi nzira. Wa mukobwa ndamushatse muri iyo minsi turabona ndabimuganira, avuga ariko Rangwida na Anana kwa Gatare barashaka kutwicira ubukwe. Bambwiye ko ngo nzahura n'ibibazo. Ati nukubeshya ibyo. Ati ibyo nukubeshya no kwica ubukwe. Ati none se ubwo wahura n'ibihe bibazo. Ati ko naba ndi umugore wawe ukaba uri umugabo wanjye, ikibazo wahura nacyo ni ikihe? Nanjye numvaga nishakira umugore nyine, imyaka yanjye yo gukora ubukwe yari igeze. Ubwo twarakomeje turabana. Tumaze kubana niko byatangiye, jenoside iraba. Numvise ibyo kumukoza ibya jenoside yenda turaza kubigarukaho, atabyumva atanabikozwa yuko umuryango we w'Abiru ari wakoze iwacu cyane, ari nabo bagiye gusaba mama yari yarokotse, konsiye yakomeje kumurwanaho, bagiye kumusaba konsiye kuri 26 saa 6 za kumanywa yuko bagomba kumwica. Konsiye aramwimana, sibone yo nubwo wamuhamagara yabisobanura. Saa 10 baramanuka baramwica. Abiru baza yasi base wabo, babiza Umuremyi basaza be, ba Donati basaza be, ba Shariya basaza be, ba Karanisi base wabo, bari yasi bo kwambuguje basaza be, n'abandi ba Minani bose b'umuryango bubwabo. Abaje kwica mama no kuza kunyica kuri iyo tariki 26 z'ukwa gatanu ni umuryango we. Ndarokoka, Imana irampungisha ndiyaranja nkuko nabandi barokotse biyaranje. Mama baramwica ariko yishwe n'umuryango we. Icyangombwa ngiki nakuye ku Kamonyi, iwacu nahavanye icyangombwa cy'ubucika cumu. Yenda Bag Town iraza kugishyira. Iki cyangombwa ni icyangombwa cy'ubucika cumu ngendana. Kugira ngo aho nimukiye mbashe gukorana n'abandi ba rescape masanze. Yenda muri tonda mu gifate cyangwa imbaho ngaho mugikura mukakibona nta kibazo. Iki cyangombwa ni cy'uburescape. Nubwo ahamagara meya wacu wa Gisagara Jerome, ukamubaza tese Diaro kuko no mucika cumu, yakubwira ati umucika cumu. Nubwo ahamagara Liandre uherutse wasimbuwe na Jerome, mu gihe cyo kwibuka ntanga ubuhamya narabutanze ahitwa mu Gahabwa, mbutanga ikansi hose murabuzi. Ariko kubera ibibasogota bankoreye, kubabwira ngo ndi umucika cumu ntibashobora gupfa kubyemera kubera ingenga bitekerezo zabo zabarenze. Itora iki cyangombwa bazi gusoma, mwagisomye kuri Big Town, muzagisome. Sicyo naterise nagihawe n'umurenge wa Rugarika, gisinywaho n'umurenge wa Rugarika, gisinywaho n'akagari ka Sheri, gisinywaho n'umudugudu wa Gatovu. Iki ndakigendera. Igihe nashaka guhindura nahindura, ariko icyangombwa ni icy'uburescape. Noneho tugeze aho ngavuga ngo natangiye gusigana ku magare. Jenoside irangiye byabaye ngombwa ko ntabe wacu kwivuko, kubera ko nta mutekano nabonaga mpafite. Twari dufite impunzi zadukoreye jenoside zabaga i Burundi, aho za Ngozi na za Cyamagura, aho ngaho niho bari bajyaga baza ninjoro bakica abantu babacika cumu. Biba ngombwa ko giye nimuka iwacu kwivuko. Nari mpafite inzu ndimuka ndahava, yanga no kunkurikira. Nibo barabwira ngo ntumukurikire, ngo hano wahingaga ubijumba ibishyimbo ukarya, none aragutaye aragiye. Nanjye ndababwira ntigiye njyanywe n'umutekano wanjye, kuko ndangaye nakwicwa ejo mukampamba, kandi mwebwe ubuzima bugakomeza giye ndiho mbora. Narimutse Nzitumba naracumbitse, ncumbika kwitwa Caritas mu Irango munsi y'isoko. Ngerageza kujya nkora umurimo w'ikimotari, nari ntarabona na permis, mfite perezware. Ntangira no kwitoza ku magare, kuko igare numvaga nyumva neza cyane. Nari mfite akagare ka Muserebende, nkagenda nkahera hariya ku Mbera byombi i Butare, kuko nari nzi ibihe basebera bagiraga kujya ku Kanyaru.
bakoreshaga isaha, bakoreshaga iminota 58 n'abitwa ba François. Nanjye nkahera ku mbera byombi nkamanura mu serebende yanjye njya ku Kanyaru, nkagera ku Kanyaru nkoresha isaha n'iminota 3 kandi ndi ku igare ridafite vitesse. Numva ko mfite imbaraga, mbonye igare rifite vitesse ko nasiganwa hamwe n'abandi bose. Imyitozo ndayikora, haza kuba kurusi yavaga Ibutare ijya i Muhanga ikagaruka Ibutare. Ntirigare witwa Mazuru, darayeri ndende, narirutse nagiye Muhanga. Ndibuka ko nageze Muhanga mfite umwanya nk'uwa 3, ariko ngarutse kubitewe no kubitabemenyera. Classement general nabaye wa 6 Ibutare. Ndakomeza hakurikiraho mpuye n'umugabo witwa Rutayisire François, uriya directeur wa Hotel Credit Butare. Arantuma hata uwo mwana umuzamubwira aze, ndagenda turabonana, arambwira ati ugenda neza ariko nturamenya vitesse neza kuko nawe yarasiganwaga kera. Atariko komeza ukora imyitozo, iriya gare ni ryawe ni si ryanjye. Nyiraryo se yarigurisha simbizi, mubaza imba yarigurisha. Turazana igare yaringuriye 60,000, ntangira kujya nitoza. Noneho ubwo haje gukurikiraho kurusi yabaye kuva Ibutare, yo kuva i Kigali tuzi Butare dusubira i Kigali. Icyo gihe yampaye igare rya Peugeot yari afite n'iryo nakinishije, mvi Butare mvi Kigali ngeri Butare nduwa 3. Sigwa na Mparabanyi Faustin n'uwitwa Braza, nanjye witwa Ngwije na bamuze Bernard n'abasize, kandi ariyo ngitangira. Dusubira i Kigali, nagezeyo nduwa 4, bakrashije classement general, basanga mfite umwanya wa 3, ntangiye gusigana ku magare. Kurusi yakurikiyeho nabaye wa mbere. Twazengurukaga hano muri Kigali inshuro enye, tukata Nyamirambo, tugaca Rwandegisi, tugakata kwa Rando, tukamanuka ku Kinamba, tugatera Kimisagara, inshuro enye. Nabaye wa mbere siga witwa Sengiyumva Bernard, minota 14 15 n'amasegonda 45. Ubwo hashize iminsi ntangira gusohoka hanze, rero niho tugeze. 9 twagiye Afrika y'Epfo. Tugiye Afrika y'Epfo bampaye amafaranga, ndaza ngura ikibanza n'uwo mubyeyi witwa Caritas, ntangira kubaka. Iyo nzu ndayifite hano, bigitaho nishaka ndabereka urutonde. Nari umuntu uzi gushakisha, ahubwo nkagira imiryango imfunga mu mutwe, ibitekerezo byanjye nikomeze kwisukiranya bitewe n'ibyo banyicaga mu mutwe, no kunsahura no kunyiba aha ashiri wabo cyangwa aha musaza we. Ubwo naraje ntangira kubaka, ntangira kunyonga igare, ndi wa murokore nakubwiraga. Ubwo naririmbaga muri korali yitwa Itabaza ryo muri Butarevire nihana. Ibyo avuga ngo natangiye gutwara igare ngo ndi umusitare, ngo ubwo ni nkaho yambwiye ati, ni nkaho yababwiye ati atangiye kunyonga igare, atangira kujya mu bagore, atangira kunsumbisha abandi bagore. Ansebya umudayimoni wabateye wa mbere nuko utemera ikosa bankoreye, nuko utemera ikosa bankoreye, niwo mudayimoni wa mbere. N'ubwiyunge busa n'ubudashoboka, kutemera ikosa. Kandi bagiti burya kwemera ikosa nta tegeko ribihana. Wemeye ikosa ukavuga uti narakosheje mbabarirana, ubu wababarirwa. Ikosa rya mbere bagira ntibemera amakosa bankoreye, irya kabiri ni ukunsebya, icya gatatu ntibemera ko hari ikiza nigeze nkora kuva twatana. Genda nakomeje kwibera umurokore, nkomeza kunyonga. Bigeze 2001 nibwo nakoraga impanuka. Ntabwo amafoto ndayafite, dushobora kuyashyira amahanga. Nakoze impanuka ndirimba muri korali Itabaza, ndi umurokore usenga wiyiriza ubusa, ufata ibihe byo gusenga, ariko urumva ukuntu asebya. Aho 2001 nari maze imyaka igera kuri 5 nyonga igare nanasenga. Ubwo intambara bo nabona udufaranga muri competition zabaye, nka surufo yigeze ko 160, nkaza nkashyira mu bucuruzi. Nari mfite ubucuruzi bw'imeza y'ubuconsho, nibwo yakoreragaho. Mfite imeza y'imyenda yakoreragaho umukozi wanjye witwaga Eugenie, ubu yabaye umugore witwa Mutabazi. Hari na gasaro de coiffure
nkoreramo aho ngaho nubakiwe n'uwo Rutayisire François mu isoko rya Butare, kadirijwa n'uwo musaza we. 2001 nibwo nakoze agisida, nari umurokore ndirimba muri korali Tabaza, nza kurwara umwaka wose. Ndibuka ko nakoze iyo mpanuka, nicyo gihombo cya mbere nari impuye nacyo gikomeye. Icyo gihe nkora iyo mpanuka yaramaze iminsi abyaye uriya muhungu wabonye Rwema, uriya yavutse 2001. Ariko iyo mpanuka nayitewe no kuba ntatekanye mu mutwe, kuko iyo meza yacururizagaho yari iriho ubuconsho muri 2001 butari buri munsi y'amafaranga agera kuri miliyoni. Bwari ubuconsho buri hagati y'ibihumbi nka magana 8 na miliyoni. Noneho agiye kubyara, kuriya nyine umubyeyi yaba ananiwe ashaka kubyara ngo ajye mu rugo aruhuka ategereze kubyara, naramubwiye nti nta kibazo, wowe imeza uyifunge, ubundi numara kubyara uzasubirayo ucuruza. Naho imeza yanjye yayipangiwe na musaza we. Ati hoya nasiga Yozefu, ibintu twaranguye ndabizi, nkabikurikirana nkabibara, nkajya mukurikirana nkamukontorora, humura ntaki ubucuruzi bwacu buzaba. Ntabwo ni wa muntu we ko komine twayishyuraga umusoro w'ibihumbi 6 mu kwezi, kwa ayo mafaranga 12,000 ngomba kuyatanga. Imeza wayifunze ntigire ikibazo ihura nacyo, kuko gihe kintu iyo kijya kuba mbyiyumvamo. Aranga, amaze kwanga, basi ndamureka. Imeza ishyiraho umusaza we atangira gucuruza. Nanjye ubwo nari ndi muri lokale hano ku Mahoro, twitegura gukina Tour du Rwanda yo ku itariki 5 z'ukwa 8 2001. Naza twaza mu myitozo tuje Butare, naca mu isoko nakubita ameza, uko nasize ameza nkasanga ameza arahuhutwa nta kiriho. Nkamubwira nese ko ameza mbona nta kintu kiriho, mutarangura n'ibitati, azajya Muhanga muri iyi minsi, azajya kurangura. Haje iminsi 3-5 twagaruka Butare turi mu myitozo, nkabwira ariko uko mutarangura. Ati ejo azajyayo. Naho imeza barayipangiye ngo ayicuruze, ayirangize, amafaranga yitwarire byitwe ko bahombye. Ubwo ku Tour du Rwanda ishigaje nk'iminsi 5, nasubiye Butare sanga imeza barayirangije. Ndibuka ko yaje agafata ibasi yari isigayemo, agashyiraho uduconsho nitwari twuzuye n'ibasi y'ubururu, aradutahana. Ubwo uko byagenze nyine, ngo umwana ngo ararangaye, ngo bakaza ngo bakavanaho imbaho, ngo ibintu ngo bakabitwara. Ariko resulta ni zihe nabonye, umuhungu yahise yiguramo ikibanza cy'ibihumbi 600 munsi ya DPR ya Cyarwa muri iyo minsi. No kuvuga ngo nagiye muri Tour du Rwanda ndwaye mu mutwe, niyo gisida niyo ho yaturutse kubera amafaranga yanjye ahombye kandi naramubujije. Hari ikindi mugore yagerageje gusubiza ku bijyanye no kurogesha abana, ngo yabaroze mu mutwe abaga n'ibirozi bisanzwe, ariko hano yese avuga ngo ese hari ibindi birozi birenze urukundo, ngo yabarogesheje urukundo kandi we wabuze urukundo ku bana bawe. So mugore we yabagaragaje ko abakunda, uduce bafite bagasangira, uko nguko nubwo burozi bwonyine yavuga. Nimba urukundo ari uburozi nta kindi igeze arenzaho. So ibi ngibi nabyo wabisobanura gute mzee? Uburozi navuze uburozi bubiri. None se ko avuga ko yabarogesheje urukundo, mwabantu mukurikira Big Town, waba ukunda umwana ukamwangisha se? Kuko imba umwana umukunda, nzi ko abana banjye hari ibintu byinshi bariho bahomba bitewe nuko tutabonana, sibyo? Nawe akavuga ngaho ni gute yakwangisha abana papa wabo kandi adafite ubushobozi bwo kuba wenyine, akeneye ubufasha bwa papa wabo, ngo yagushakaga hafi. Aho reka marangize. Yivuga ngo yarogesheje abana ngo urukundo, nta rukundo yigeze, ahubwo ni bwa burozi bw'amagambo bwahuye n'uburozi bw'imyuka
bikorera umutima bana banjye bahita bikanangira bamera gutya kuko aramutse akunda abana mwababyeyi mwe ikintu muzirinda haramutse hagize ugira ikibazo nk'iki Diaro yahuye nacyo ntuzigere ubuza umwana gusura se cyangwa kuvugana na se kuko nta mwana uzaba warazanye mwungutiya uva iwanyu uza ku mugabo kandi umugabo aba afite ububasha n'imbaraga zikomeye zo guhahira wa mwana no kumutoza imico cyangwa ibikorwa runaka byazamuteza imbere amaze kuba umugabo. Wakunze abana bawe ute warabanyangishije? Wakunze abana bawe ute warabakuye mu ishuri? Iwanjye abana banjye ntabwo bigaga, ntibigaga isheri, ntibigaga bose. Samweli ukaba umukuye mu ishuri, Rwema ukaba umukuye mu ishuri, ntabwo bigaga. Urwo rukundo wabukunze ni urukundo bwoko ki wangisha abana se ukakura abana mu ishuri uyu munsi wa none bakaba batabona n'uburyo bwo gusubira mu ishuri kubera ko bamwe bamaze gukura bagiye kuba abagabo ariko amashuri yabo waracikije. Icyo gihe wakomezaga kubishyurira nka Minerval kugira ngo bakomeze kwiga, mama wabo akabakuraho cyangwa yabakuyeho mu zihe nzira? Yabakuyeho kugira ngo abakuri wanjye bamusange ngo niho nzamucyura, ngo niho nzamugarura kuko nkunda abana, ngo nzakurikirana abana, nimara kubakurikirana ngo noneho ngo ninza kubacyura ngo basabe kugira ngo basubirane na nyina. Kandi nyina ni umuntu nari maze kumva ko maze kumuhaga kubera ibikorwa biyankoreraga, nta kindi nari nshigaje uretse kumva ngo banyishe we n'umuryango we uko bankundinaniragaho. Nari mfite n'amakuru yuko bamubwira atari ku bundi mbwa ko wabyaye abahungu ukabyara abakobwa mwirirwa musigana bigezaho kubera iki? Igihe cyawe cyo kwicwa cyari hafi muri systeme y'uburozi, ariko ndabimenya jewe ndifata kuko nkeneye kubaho. Ni gute yavuga ngo abana yarabakundaga yarabanyangishije? Ariko bagi mu by'ukuri kuba nakwanga abana nabyaye, kuba ntakenera guhuza n'abana nabyaye, kuba nasaza ntagira umwana hafi yanjye ntabona abuzukuru bavuga bati sogokuru, ibyo bintu byamarira iki mwuka byaramwe nshuti za Bagtawe? Ibyo bintu byamarira iki kugira ngo noye kwegera abana banjye ngo mbegere mbabwire ni bana banjye? Uwa mbere mperaho mushobora kubonaho icyitegererezo. Bagi uzambabarira ucisha amafoto yose yakira Uwizeye Samweli uko yanyonziga, noneho bazamuhamagara avuga imba ari se wabo cyangwa sekuru cyangwa se ari ba nyirarume bamwigishije iryo gare. Amwe namwe muzajya mubona turi kumwe turo duserebura hariya hose twasereburaga yaranyanze. Icyo kintu nacyo wakimbaza, mutameze neza, tutameze neza biwabo, ariko yarangije kurusi nkamwegera, ariko mu nzira bariho banyonga sinamuhaga imineke ngo yakire ngo ntamuroga. Ari papa we cyane nigeze kumuha imineke duterera ku kivumu twatugiye Butare arayanga, kandi ashonje nyihaye Ruhumuriza na Natani barayifata, kandi aragenda ajya gusaba Ruhumuriza na Natani ababwira ati toka so yagwaye imineke urayanga, uraza kudusaba udusaba iki ngo yakuroga? Ati wabonye aho umubyeyi yaroga umwana we? Ariko kurusi yarangira mu nzira se turiho twirukanka nkamwegera nkamubwira ni gutya na gutya uko giye mfitemo ubukoci bwo kwigisha igare mu mutwe wanjye. Nkamwegera nkamubwira ni kora gutya na gutya na gutya na gutya bitume ugira gutya wavanse imbere ufate bariya, numara kubafata ndaza kukubwira igihe uza kubacikira. Igihe cyo kubacika cyagera nkagenda nkamubwira ni noneho shaka ukuntu wakoresha imbaraga ucishe muri izi nzira gutya urabacika, kandi yabikora ko kakabacika. Kuko ndibuka twigeze kuva ku Gisenyi duterera za Mahoko hose mwanima sakuza, umwana yarabatsibuye arabatsibura kugeza ubwo twageze mu birometero nka 15 ngo tugere mu mujyi wa Ruhengeri niho barangirizaga. Ari uwa mbere nubwo baje kumurusha gatuza bitwa ba Didier bakamutsinda babiri akaba wa gatatu. Uzabona iriya foto turi kumwe nambaye umupira w'umukara hariya yaratize kurusi yo mu Ruhengeri. Uriya uko ateye ni indyarya, mwumva uko avuga, mwumva ko avuga nk'umuntu wagowe, nk'umuntu ukeneye ikintu cyiza gutya, nk'umuntu
nyine bakoze gahunda nabi irabapfana ntibabyirengere, kuko akimara kubona ko umuhungu we yabaye igihangange mu magare, akimara kubona ko umukobwa yabonye umugabo w'umusirikare, yahise avuga ati mbwa ubundi murayishakaho iki, atangira kwishyira hejuru yo kugira gute. Ariko ubu ngubu ahageze, reba nk'uriya mwana uri mu rugo, kuva yagera mu rugo nabibonye kuri Bagtown, ntazi ko ari mu rugo. Amaze umwaka we yiga ikansi, yari amaze imyaka ingahe yiga ibyumba. Umwana yarahamagaraga nkamuba hafi mu dukoresho runaka, w'umuhungu cyangwa umukobwa, w'umukobwa uriya Debora. Ariko uretse kwibona kuri Big Town, sinarinzi ko ari mu rugo. Sibyo? Kubera iki? Ese ni igiki banyaka? Ejo bundi Shema ku itariki ya 8 z'ukwa 10 umwaka ushize, uriya mugore baraje bamuha envelope irimo miliyoni, baje gufata irembo no kubibwira umuryango ko bakeneye umukobwa ngo bamujyane kuri Cameroon, muri Cameroon ajye gushakayo umugabo. Bakamuha envelope irimo miliyoni. Ayo mafaranga ejo bundi mu kwa 10 yakoresheje ku buryo atakwishyurira umwana Meririvari y'ibihumbi 340 y'igihembwe ngo umwana ajye kwiga. Ari mu binyoma, ari haratera imbabazi gusa, abeshya abantu ngo nta kibazo, ngo ushaka ngo nagaruka mu bana ngo nka yewe ubona mu mutwe wanjye nta bwenge bubamo. Nyine ubundi we tutaranatandukana, bigeze mu gihe umurenge waramubwiye ati hoya ntusubire kwa Diaro, adapfa cyangwa ugapfa kuko bimeze nabi. Yabwiraga inshuti ze ngo ntibishoboka, ngo Charles ntidushobora gutandukana n'ubwo ateka ibuye rigashya, ngo buretse ngo muzamureyo. Icyo nacyo cyanteye imbaraga, kuko mu by'ukuri bari barampinduye ikidirigi cyabo, bankoresha ibyo bashaka kubera ibyo bampaye, ntafata icyemezo nk'abagabo. Intambara zimaze imyaka 10 n'ingahe, uwo ngejeje ikibazo cyanjye w'umugabo mugenzi wanjye akambwira ati uri umuntu w'umugabo, gufata icyemezo byarakunaniye, reka umugore akunyare hejuru agukoresha ibyo yishakiye. Toka umuntu w'umugabo ananirwa gufata umugore aguhemukire bigeze hariya, ngo ntiwafata icyemezo nk'umuntu w'umugabo. Abagabo bari barampaye akato, yahura n'abantu ntabwo dushobora guta nibyo yigira uriya ntidushobora guta. Hari n'umusaza w'inshuti wambwiye ngo reka nkubwire ngo Shari, ngo ndakazura amagufa ya mama ngo nyahekenye, ngo nubona utandukanye n'uriya mugore ngo nzazura amagufa ya mama nyahekenye. Umusaza wasigaga irangi mu maparafu kuri bya biti basiga ya miti kugira ngo bitamungwa. Nuko umbwiye ati nuko nkubwiye. Akimara kugenda Bagi, ntabwo nari kuzava muri ririya bohero nari narabohewemo n'uriya mugore na se, kuko n'abanyabwenge nubwo wagera ku ivuko babikubwira, babita abanyabwenge abo mu cyaro. Ariko akimara kugenda abantu banyokeje igitutu, barambwira ati ariko se Charles, biriya bwoko washatse ukuntu mwakwiyunga n'uriya mugore rwose, ugashaka ukuntu ko mugifite abana bato, nanjye agatima k'urukundo kakazamo, urumva. Ariko jye narose inzozi, jye nkorana n'Imana yo mu ijuru. Mwa bantu mwe, ntabwo ari buri gihe, ariko Imana yanjye ntiyigeze impeba. Iyo ibonye ibijya kungura no kumba bazirazi kambwira. Gutandukana kwanjye nawe n'Imana yangiriye inama, yitangira inama. Uyu munsi wa none mba nkiri imbata yanyu, cyangwa se barandengejeho igitaka. Narose mvuye mu mujyi Bagi, yinganze urambaza kandi bibwire n'abantu, abasenga Imana barabyumva, imba babonamo uburyarya kandi nabyo barabibona. Kandi sinajya kubeshyera Imana. Naraje ngeze ku Kinyoni ntaha ku Kamonyi, ni kuri moto yanjye. Iyo moto yari ikirishye. Ndaza ngeze muri rya korosi rya Karama nsatira kugera ku kiraro cya Nyabarongo. Ndaza ngeze ahantu ndeba ikiraro cya Nyabarongo nko mu metero 80. Moto iratangira irananira. Bagi ubugenzi moto nazira BMW z'abapolisi nayihagurutsa hano nkaguruka
ntumenye ko ari diyaro w'umusaza. Moto nshigaje nka metero 80 ngo ngere ku kiraro cya Nyabarongo, moto iratangira irananira, moto iratangira kebereza iva mu muhanda wa kaburimbo. Moto ndayigarura, moto ikanga, moto yurira akaborudiri ifata pasiparama zo ku nkengero y'umuhanda. Moto mfunga feri ngo nyigabanye, moto iranga, ikagabanukaho gato, moto itangira kwinjira mu gishanga. Ijya he? Ijya muri Nyabarongo ruguru y'ikiraro nka metero 50 cyangwa 30. Moto ndayifunga, moto irananira, moto irakomeza, ndagenda neza mpita mpura n'umugezi wa Nyabarongo, moto mfunga feri birangira tsiribura, moto inkubita muri Nyabarongo. Inkubise muri Nyabarongo nzi koga ariko bitari cyane. Nibajije ukuntu ari cyo gishoro nari mbonye, nibaza ukuntu ari ideni rya Kojadi, nibaza ukuntu moto wenda nindamuka noze moto iyo ikajya Muhengeri nazabona uko nishyura. Ibi byose byaje mu masegonde make. Ngerageza koga mfite n'ihembe rya moto. Amazi ntiyamanukana, nkomeza guca ngo nambukire hakurya. Imoto ariko ikandusha imbaraga, igashaka kumvika. Ijwi rirambwira ry'Imana, dufite Imana ivuga. Nta nicyo nanakora, ijambo yambwiye itarishimbuje irindi. Ijwi rirambwira ngo iyo moto yirekure igende ijye Muhengeri, kuko nukomeza kogana nayo irakuvika mujyane Muhengeri upfe. Ahubwo rekura woge ugane ku nkombe ukiza amagara yawe. Narayirekuye iragenda, ndoga mfata hakurya, ngeze hakurya ndakebuka ndeba aho moto itsiribuye ibyatse n'ibihuru yinjira muri Nyabarongo. Ijwi rongera rirambwira ngo umva, iriya moto ubonye ikuzanye hano muri Nyabarongo ni uriya mugore. Uriya mugore niwe mwagendanaga mu bintu ibyo ari byo byose muri babiri. Umugore aza kukunanira, atangira guca mu zindi nzira, ariho wabonye iriya moto ituma umuhanda igakebereza igaca mu bihuru. Ariko wakomeje kumwihambiraho uyu munsi wa none, nk'uko wihambiriye kuri iriya moto ngo ye guca mu bihuru bikanga, ngo ye uyambukane bikanga, uyu munsi wa none agushoye mu bigeragezo bikomeye. Iyo utamurekura wapfanaga nawe, mureka agende, igihe nikigera uzashaka undi cyangwa nzakugira iyindi nama. Moto narayiretse, ndeba aho yabigenda hejuru, nko hejuru ya Nyabarongo imanuka munsi y'ikiraro, ndaheba, ndikubura ndataha, nambuka Kamuhanda n'amaguru. Uyu munsi wa none ntabwo Imana iranyereka, Imana inyeretse inzozi. Iyi moto yakutse iri mu mucanga Muhengeri mu makorosi ya Nyabarongo, nkagenda nkayitora nkayatsa nkayigendaho, namusanga nkamucyura. Ni hatari cyane. Mu kiganiro twagiranye na madamu wawe yaratubwiye, yaradusabye kukubaza ngo nimubonana na Muzehe Diarra muzamumbarize, tukubaze ukora iki kugira ngo abana bagukunde. Wowe uruhare rwawe ukora iki, uri gukora iki kugira ngo abana bagukunde? Jewe se? Yes. Hari uko nakoze se Baki? Hari uko nakoze. Samuel namwigishije igare, ntiyigeza nkunda, ryatangiye kumuha amafaranga menshi. Shema naramusuraga ku ishuri yavuye mu biruhuko, nkamuhana amafaranga. Ntiyigeza nkunda, ahubwo byariyongeraga, twajya kuburana bagahurura. Uwo mugore ni ko wa mugore we, abo bana nabakundane bo batankunze, tujya kuburana ku Gisagara mu Rwibanze. Uribuka wowe na Rwema na Samuel na Mina baguherekeje ibyo mwankoreye imbere y'abacamanza? Uribuka ko twari mu rukiko tuburana bose bahagahaguruka kugeza ubwo urukiko urubanza barusubika? Uribuka tugeze mu gikari dusohotse urubanza barusubitse ibyo wankoreye n'abana bawe? Uribuka ko wanzungurutse ukanca inyuma nakebuka ugahita uncira mu maso amacandwe?
bagashaka ko nk'ubitabara aho bakavuga ati musaza igendere, icyo bashaka ni ukugira ngo bagutere urubwa ngo waje kurwanira ku rukiko. Ese ubwo abo bana nakora iki? Ejo bundi duhuriye hariya mu butaka bwa data, nagiye kwigurishirizayo akantu. Ibyo mwankurewe na Rwema na Samweli urabyibuka. Igitutsi Samweli yantutse ngo ndimbwa naramubyaye. Ese imba ndimbwa Samweli we niki cyangwa uri iki? Imba naragushatse ndimbwa nkabyara Samweli ndimbwa. Samweli niki wowe uri iki? Imba ndimbwa. Ntacyo bagiti nakora, jewe narakoze byaranze, kereka habonetse umuvuzi wamvurira abana. Kuko biriya by'abagambo babarogesheje, biriya umwana yagera akavuga atari ku bundi data ndamwangira iki, nka wa mwana w'ikirara akagaruka kanshaka tukaganira. Ariko kubera ibyo babahaye n'ubu ndabivuga, ibyo bamereye abana ngo bampurwe. Ubu se ko mwabahaye ibintu ngo bampurwe, mubamariye iki? Ese ubu hari 8 muzabaha? Ese ubu abana babuze kuva mu ishuri ninde wabarihiye? Ninde warihiye Samweli? Ni wamuhangitse mukamurangira imodoka ya musaza wawe irimo imisoro yapfuritswe akayigura 800 imodoka ikamuhombera, Samweli agisigana ku magare. Ubu se nakora iki? Abana banje ubabwira ko ndi mubi. Uyu munsi wa none Debora ko yaje bamwirukanye mu ishuri, wamuhaye telefone tuhamagara papa wawe twumva icyo avuga, twumva icyo akubwira, ngo umwana tuganire, nta telefone ugira. Ntacyo nakora Big Town ntacyo nakora. Bafana banje, bakunzi banje, mumbabarire. Biri umugore avuga na biri Amina yavuze ni ibintu byo kunsebya. Mwababyeyi mwe muzi ko ababyeyi dukunda abana bacu. Ese ubu nabananga abana ngo nkunde? Nabananga abana nibyari nkabahahira imyaka 18, abana 6 nabwiye ngo muzabare mumbwire uw'imyaka 7 9 10 n'ingahe kugera kuri 18 uko Amina yavuze ngo yavuye iwanje afite imyaka 18. Muzambarire byibura 200 ya mu gitondo yirindazi n'agakoma, mumbarire 400 ya saa 6 cyangwa 300, mumbarire na 500 ya nimugoroba cyangwa 400. Munkubire buri mwana muteranye muzabishire kuri Big Town. Igihombo bari bamaze kuntera, amamiliyoni bari bamaze kundya. Cyangwa se umbwira ukuntu nari kwanga abana. Samweli yatangiye kuzamuka, nanjye umunsi wa none angurira tace. Umunsi wa none nanjye abamaze kungurira ikintu gishimishije nk'umubyeyi ushimira umwana icyo yamuhaye. Namuhaye impano yanjye ayipfusha, arayirya ayipfusha. Yajyaga mu kabari yabonye amafaranga ngo byageze mu masaa 6 y'ijoro akabwira abasore, kandi igihe namuhamagaye musaba kanyima akabwira ngo dore sigaranye 300 basangiye yasengere ngo nimutabimara nta usohoka. Kandi igihe maze kumuhamagara musaba 18,000 ngo nigura agafuka k'umuceri akabinyima ngo nta usohoka, agafunga bakayanywera akarangira. Ariko uyu munsi wano uzareba ukuntu Samweli mwamugize, ntugira n'agahinda. Yutinyuka avuga ngo abana banje. Ese abana bawe wavanye iwanyu? Abana ba kuki utavuga utabana bacu? Abana banje na Sharire na Dia, kuki utavuga abana bacu? Abo bana ni binyendaro. Kuki utavuga utabana bacu? Uzarebe Samweli ko mwamuhinduye. Uyu munsi wa none n'uyu munsi namugira inama nkamuhamagara atafite abo bazimu mwamujujemo, akaza nkamugira inama tugahindura ubuzima. Afite imyaka igera kuri 26. N'uyu munsi wa none nakugira nkamutoza igare, yamara umwaka arimbura nkuko angana na Bambugisha Moise. Ubu nibo basitari dufite banyonga ku magare hano mu Rwanda. Ariko wanyiciye abana wirirwa wicaye nawe, icyakoze usakomeze wumuhagaze paka urangire, kuko nawe inkondo ziriho. Uzi ko wamenya bwo warihimye, uzarebe ukuntu umeze. Nta kigozi nta kirahure cy'amaraso ufite mu mubiri wawe. Uriho urajya je nari umugisha wawe, nari umugisha w'abana bawe, abo vuga ngo nabawe. Ariko umunsi wa none ari wowe ntawe kwitaho, ari abana banje ntawe ubitaho. Utazirwaza ngo yimenye, nakurateze ngo abakwe bawe bazakugaburira. Ariko ngo ubyaye nabi
asekwa n'abakwe, nabyaye nabi ndiho ndasekwa n'abakwe, ariko ntacyo bazantwara. Uyu munsi wa none mfite ibiro 89. Inyuma y'ibyo bigano byose madamu wa twaraganiriye ndamubaza ese mama ufite gahunda Diaro agusabye musabanye imbabazi akakubwira bikaba ari ngombwa ko agaruka mu rugo mwakongera kubana ngo njewe nukuri ni karibu rwose ahantu yantaye ni mu rugo rwe niho nkiri kugeza aka kanya ntago nigeze njya gushaka undi mugabo ntago nigeze njye nukuri njewe ndi tayari rwose 100% nidusaba n'imbabazi akagaruka twabana tugakomeza umubano mwiza. So ibi ngibi yarabivuze. So kuri wowe bimeze gute? Ariko se koko nk'abakuzi ba Big Town abo ninde wangira inama ngo jya gusubirana n'uriya mugore?